hanyuma twagiye turimo gusoza tugeze kuri Pasia moto n'utundi. Pasia, uramutse usabwe gukora indirimbo n'umuhanzi wa Secura, wabyemera? Biterwa na message cyari cyo nikigenderewe. Akagusaba ko mukora indirimbo ya gospel. Jite ndiyo ndimo ndakubwira biterwa n'ikigenderewe. Icyo ushaka kuvuga ni nk'iki? Iki cyatuma bishoboka. Umuhanzi peut-être ashobora kuyoku gukora indirimbo peut-être action de grâce mari shaka kumufasha dufate yararwaye cyangwa se afite ikibazo gikomeye cyane Imana irakimukemurira akumva ashaka gutanga action de grâce cyora kwifatanya na mwishimwe rye nicyo nshatse kuvuga biterwa na message na motivation iri behind yima cyo birashoboka sinavuga ko bishoboka cyane kubera ko indirimbo ya gospel ni ikintu dukoresha imitima yacu so bisaba ko tubanza twumvikana neza nkumva ikigenderewe nkumva impamvu yabyo then tukareba aho duhurira muri make abantu babyumve ko kwara na pasi indirimbo uri umusecura nago byoroshye muri make birashoboka ariko ntibyoroshye hanyuma pasia nk'ubu uramutse utumiye nko mu kabari cyangwa se mu bitaramo bya Secura ahantu hagumaguma n'ahandi ushobora kuririmba mu bitaramo bya gumaguma mutamo bya gumaguma ngiyewe sinaririmba biterwa ntabwo ari ahantu hose ndirimba biterwa n'ahariho gusa Imana ishobora kunyemeza Imana yanyemeje ikambwira pasia kubwiza impamvu zinizi ndifuza kukora ibingibi muri kondisiyo runaka muri uburyo runaka wenda maybe niho byakorwa hari umukozi w'Imana umwe ntari buvuga izina aherutse gutangaza ko bibaye byiza muzika ya gospel bayihagarika imyaka 5 bitewe nuko ngo abakora ngo ni inzererezi yavuga ibintu byinshi cyane kuri we ni izihe nama wagira nk'abahanzi muhuriye muri umurimo wa gospel kugira ngo urusheho guhesha Imana icyubahiro abahanzi icyo nababwira bagenzi banjye abari hejuru yanjye abo tungana n'abari inyuma yanjye izo generation zitandukanye nuko nta hantu hataba amahame gospel igira amahame nkose igira amahame so icyo nababwira nuko tugerageza kubahiriza amahame gospel ikorera mu rugero impano zacu zikorera ahantu hose ariko cyane cyane mu nsengero tubamo kandi ni byiza kugira itorero ni byiza kugira umuyobozi uri potingaho ikindi icyo nababwira gira umuntu kureberera hejuru ariko ni ngombwa cyane kugira umuntu uri potingaho iyo wakoze amakosa ugasaba imbabazi ukavuga ngo mumbabarire nakoze amakosa hano nabyishe ni gute nakosora umuhanzi wese namukangurira icyo kintu kugira umuntu mureberera ari umubyeyi mu buryo bw'umwuka cyangwa se abo bita ba mentor ariko akagira umuntu ari potingaho pasia mu myaka ibiri ishize wakoze igitaramo gikomeye cyabereye Gikondo muri ku expo cyo gitaramo habereye inkuru humvikana n'inkuru mbi yababaje abantu benshi cyane pasia wakoze igitaramo nyuma barakwiba miliyoni 10 gutyo pasia kugeza ubundi zarabonetse wakwibye waramubonye so iyo ni experience yatambutse urukunza na bintu byatambutse ubu ngubu turikureba ibiri imbere ibyo byaratambutse narize kandi biriya ni byiza kubicamo kuko biragukomeza kandi kugira umugabo pasia kwibwa kwawe byaragushimishije navuga byari bibi kandi byiza kuko iyo bitabana ari kuzakora amakosa akomeye cyane imbere ni nkuhe muntu wavuga mu izina ukamushimira kubera gufashije mu muziki wawe ntabwo navuga umuntu n'umwe mu izina uzi impamvu nshobora kuvuga umwe mu izina ugasanga aruta ugasanga uwa kabiri ni we wakoze ibintu bikomeye so ku mpamvu z'umutekano hari abantu benshi batandukanye nshimira cyane umutima wanjye nkubaje gushimira se nka association cyangwa se groupe y'abantu runaka ni nk'iyo bashimira buriya si association ni ikindi kintu nacyo gusa icyo nashimira ni itorero Evangelical Resurrection Church zose yose ahiri yose ku isi iyobowe n'umushumba Apostle Shamasasu mu ndirimbo yagukunda ihendye
biterwa na season. Muri iyi season ni indirimbo yawe iri kukuryohera cyane? Ni indirimbo yanjye shashya itwa ikimenyetso. So nkora repeat mu modoka, nkora repeat naranye guhindura rwose. Basi ayuri mu nzu iwawe ni nk'indirimbo, tubwiye nk'indirimbo nk'eshatu ushobora gucuranga za gospel hatari mizawe. Aha, okay. Indirimbo eshatu. Nkuko nakubwiye biterwa na season. Gusa mu ndirimbo eshatu hari indirimbo nacurangaga iwanjye cyane mu minsi yashize. Ni ku marembo ya Israel Mbonyi niyo nacurangaga cyane mu rugo iwanjye. Hanyuma indi ndirimbo ya kabiri indirimbo ya Aime Uwimana. Indirimbo ya Aime Uwimana urakwiriye gushimwa. Hanyuma indirimbo ya gatatu ni indirimbo yitwa Warampishe Aline Gahongayire. Hanyuma dukomeje ikiganiro tugende tugana ku musozo. Pasiya, nk'umuntu agusuye iwawe mu rugo, ni nk'ibihe bintu wumva wamuganiriza ikintu cyaza ku mwanya wa mbere? Umuntu ansuye mu rugo, ikintu namuganiriza cyaza ku mwanya wa mbere? So hari ibintu byinshi. Icyo namuganiriza cyiza mbere ni ukumubaza ubuzima bw'uko bumeze, ese bimeze bite, niba bigenda. Ni ukumubaza amakuru nyine, numva icyo namubwira cya mbere. Hanyuma tuvuge rero, ubaye ibereye nk'umuntu umushyitsi, ni nk'ikihe kintu wumva yakwakiriza kikakunyura umutima? Kijyanye no kurya, kurya no kunywa. So ikintu yanyakiriza, sanze afite so icyayi gisanzwe, ngubanda ngasanga afite n'imbuto byaba ari sawa. Ubwo icyayi cyangwa se ji cyangwa se ariko byaba akarusha akaba ari imbuto. Kurya, kubijyanye no kurya ubundi ngiye nkunda igitoki. Nkunda igitoki. Bavuze ko bitaba buraho numbaze nanjye nkunda igitoki cyane. Ubundi wenda rubavunaga kwiye ngo nkunda ibindi, ariko nkunda iyo miceri nabwo birahe, ariko ikintu nkunda ni igitoki cyane. Hanyuma Pasi, uramutse uvuye mu muziki, ni nk'ikihe kintu wumva wakora? Kuko gukina umupira warabiretse, ubu ni nk'ikihe wumva wakora? Ikintu mvana akora ndetse muzika ubungubu na numva nakwikorera. Bibaye ngombwa kujya nko muri leta wajya mu iyo position? Cya yabana position najyamo najyamo human resource.